Asumana utagengwa wifuje yuko igihe twahura nawe tukaganira ku byekeranye n'amatora y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda azaba muri 2017 uyu mwanya ni wawe. Nitwa Rutagengwa Asumani, nkaba ntuye mu Bubiligi, nkaba narasabye Karirima ko twaganira cyane cyane ku byerekeye amatora y'umukuru w'igihugu azaba muri 2017. Navukiye mu Rwanda, ndahakurira, ndahababarira, muri njye numva u Rwanda nduzi pe. Mu Rwanda habaga komine zirenze nk'ijana 40. Muri izo komine zategekwaga n'abarugumestre, nimba ntibeshye menye nta mututsi wayoboraga komine. Ariko hari prefecture zirenze 10, menya muri prefecture 10 hashobora kuba harategetse umututsi umwe wenda wabaye prefe cyangwa se wenda babiri. Twajya mu rwego rwa guverinoma, mu baministre cyangwa mu basirikare bakomeye, byo ntabwo nabirondora kuko n'amateka arabihamya, barimbarwa byaba mu kazi byaruko. Ariko kuva aho FPR inkotanyi zifatiye igihugu, kuva aho tuboneye perezida Paul Kagame, ibyo byose byarahindutse. Nta mututsi, nta mutwa, nta muhutu, twese twitura abanyarwanda. Ku gihugu cyanjye u Rwanda kandi nkunda, iyo ndebye mu myaka 21 ishize nkareba aho u Rwanda rwari ruri, nkareba n'aho rugeze, ntekereza ku byerekeye ubuyobozi buriho ubu ngubu, buyoboye na perezida nyakubahwa Paul Kagame, aho bugejeje u Rwanda. Mu by'ukuri sindi umupolitisiye, nta nubwo nzaba n'umupolitisiye, ariko ibyo mvuga ni ibintu ntekereza, ni n'ibyo mvana ku mutima wanjye. Twese mu by'ukuri dukurikira amakuru ku isi yose, uko ingamba zifatwa, uko intambara ziba, uko zirangira. Aho njyewe nabonye uko ingabo za FPR inkotanyi zafashe igihugu, zigafata igihugu 100%, zikemera gusangira n'abandi ubutegetsi, ibyo ni ibintu buri muntu wese yibaza. Bahagaritse genocide, ntibihoreye, bavanye ubwoko mu marangamuntu, abana bariga batabajijwe ubwoko, idini cyangwa uturere, abanyarwanda barivuza uko babishoboye. Iterambere mu Rwanda riragaragara kuri buri muntu wese. Iyo urebye ukuntu umunyarwanda ubu ngubu ashobora gukorera ku isi yose kubera agaciro twahawe n'ubuyobozi bwiza, abana b'abanyeshuri biga hafi isi yose, ubona ari ibintu bidasanzwe. Mba muri diaspora yo mu Bubiligi, ariko iyo ngiye mu Rwanda nkareba umutekano uhari, nkareba ukuntu abashinzwe umutekano bawukora cy'umuntu kandi y'iprofesiyoneri, ni ibintu n'umunyamahanga uje mu Rwanda bituma dukomeza kugira isura nziza kandi tukagira ishema aho duciye hose. Iyo urebye ukuntu u Rwanda rubayeho ku byerekeye isuku,
yewe singiye kubabeshya hari ikintu umuntu avuga ukumirwa iyo urebye ukuntu ubuyobozi bwigishije abanyarwanda imirire myiza aho umunyarwanda ubu ngubu atagitinyuka kunywa amazi adatetse aho umunyarwanda adatinya kwivuza nka mbere ukuntu abantu bapfiraga mu bitanda mu mago yabo niyo mpamvu njyewe Rutagengwa Sumani nasaba ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame yakomeza yakongera akemera ko twamutorera gukomeza kuyobora igihugu cyacu kubera ibyiza yadukoreye. Asumani Rutagengwa rero turagushimiye kuba warahisemo igihe kugira ngo tuganire kuri iki gikorwa kizaba mu 2017 tugushimiye umwanya waduhaye n'ibitekerezo watanze urakoze. Murakoze Karirima ku mwanya mwampaye wo kugira ngo mbashe gusangiza ibitekerezo byanjye n'abandi.